amategeko y'Imana agaragaza urukundo rw'iki rw'Imana. Ntabwo noneho hano baravuze ngo ntabwo agaragara muri ibyo tubuzwa. Umuntu akavuga ati wabwira umuntu ngo nyamureka dore isabato yashyizweho n'Imana, bati n'abayuda Imana isabato yagize ite yarabananiye. None se ko yarabananiye baje kubananira babonye ubwami bw'Imana? Oya, ahubwo ni ukuvuga ngo kubananira bari banze urukundo rw'iki rw'Imana, kandi abanze urukundo rw'Imana byanga bikunde bazagerwaho n'igihano gikomeye. Kuko ibihembo by'ibyaha hari iki? uratubwiye ngo mu mategeko y'Imana ntabwo agomba kuba ishusho y'umuntu abuzwa. Gusoma ahari umukirisitu nta ntambara arwana. Yesu ashimwe. Umukristo arwana intambara. Iyi ntambara rero ntabwo abavuga ngo bitaba icyaha mba nibye, iyo bitaba icyaha mba nsambanye, iyo hataba ku isabato yenda mba nkoze aka kantu. Ariko hari igihe umuntu ajya gusaba akazi muri leta cyangwa ahandi hantu akakubwira bati kandi bari kuguha amafaranga menshi, ukavuga uti iyo hataba ku isabato, isabato nayo irambangamiye, aka kazi mba nkakoze kandi hari harimo ifaranga rinini. Nose ntabatemanwa nabyo. Ubwo rero no kuvuga ngo umwana w'Imana we iyo abonye ibyo biri gutesha aravuga ngo yemwe mbonye iki. None hari amagambo baje kwandika mu gitabo cy'umutima w'umuntu mu ishusho ya 9 ivuga umutima unesha. Baravuze ngo ntitugomba kubuza ibinyoni bituguruka ku mitwe yacu, ariko ntabwo tugomba kubikundira ko bitwarikaho. Ibinyoni byanduye biraguruka hejuru y'imitwe yacu, ariko icyo tudagomba kubikora ni ukugira ute? Ni ukudutura, twitwarikaho. Ubwo rero ni ukuvuga ngo umukristo niyo ntambara arwana, ariko utarakira Yesu mu bugingo bwe yicuza icyatumye aba umukristo. Uri kumva ko bitandukanye? Undi bari kurwana kuvuga ngo yemwe mbonye iki, ninde wanyuze umubiri untera urupfu. Undi ari kuvuga ngo ariko Mana nuko bibaye isabato buriya ku kazi mba nkabonye, buri nimba mbibonye. Ni ukuvuga ngo akabangamirwa nuko iryo teko ririho. Uwo rero ni ukuvuga ngo ntabwo urukundo rw'Imana rwatuye hehe muri we. Wari wese itandukaniro. None hepfo rero baravuze mu mategeko 10 y'Imana, uguhereye ngo ntukagire iz'Imana mu maso yanjye, ntukireme ibishushanyo kibajwe, ntukavugira isezerano ry'Uwiteka Imana yawe, wibuke kweza umunsi w'isabato, ubahe so na nyoko, ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntugashinje ibinyoma, ntukifuze. Ayo mategeko 10 yuzurira mu muntu, ariko binyuze muri Kristo. Kristo n'undi wakubishobora, kuko muri kamere tuvuka dutandukanye nabyo, kuko ni inzererezi nini. Ni inzererezi. Ubwo no kuvuga ngo aho Kristo aza kudutoragura naho mu mwesererezi. Iyo umuntu rero yatoraguwe na Kristo amunyuza mu irembo ari we muri we. Iryo rembo ni Kristo. Ubwo no kuvuga ngo umunyabyaha akihana maze Kristo akamunga n'iki n'Imana. Uwo muntu akaba arabonetse rero ubwami bw'Imana bwatura muri we, agatangira kurwana intambara kiri hano ku isi, kugira ngo noneho abone mu gutsindishirizwa rero mu munyabyaha icyo aba ahawe ni urwandiko rumwemera kujya mu ijuru. Iyo yakomeje yapfuye ako kanya ni ukuvuga ngo araruhabwa kandi agahabwa n'ubugingo buhoraho. Iyo akomeje kubaho rero agomba kugira imico y'abazahagira bate? Y'abazahatura. Ariko ariho nanone gukiranuka guteza, ariko gukiranuka duhabwa. Ubwo ni ukuvuga ngo rero gukiranuka duhabwa rero ni imico, ni ukuvuga ngo ni imico isa n'abo mu ijuru, ku buryo noneho bazavuga ngo aba bantu bavuye hehe? Mu Byashuwe 7:9 ngo aba mu ijuru ngo barabashe ngo mbese abantu bavuye he? Ngo navuye mu ryo muhoro ukomeye, ngo nabamesha amaraso yabo, nabamesha imyenda yabo mu maraso y'umwana w'intama.